mitima harakantu njankonesha ngo tuzayisana niba ngombwa tunayisudire abantu ntibasobanukirwe ibyo ari byo kuko tumenyereye ko abantu basudira nyine ibintu by'ibyuma ariko hari umuntu ukomere ku mutima we ugasenyuka ku rwego ruri hejuru cyane wowe umutima wawe warasenyutse twaje rero kubona aho dushobora kongera imitima yacu tukayubakira kubera ko wajya ureba umuntu mu nzira ukabona nta kibazo ni muzima ariko muri we yarasenyutse mu mutima ndetse no mu bwonko ugasanga hari ukuntu byari bigiye kugenda buriya abantu bashobora kubona umuntu mu nzira akagira ngo ni muzima kandi habura akantu gatoya kugira ngo wenda abe yanakuramo avudukane imitima y'ababyeyi nicyo nabifuriza azasa n'imitima y'abagabo azasa n'imitima y'abakobwa azasa n'imitima haleluya azasa n'imitima asa n'imitima y'abantu bose bari hano hantu asa n'imitima n'abari kutwumva bari hanze y'igihugu azabasa n'imitima narimba kumbuye amen none nshimiye imana ko nongeye kubabona amazina yanjye nitwa Godorifa mukamwiza ni umuntu wese ushobora kuba hari ibyamwangije akaba ashaka kugira ngo Kristo amusane akaba ashaka kugira ngo akeneye abunganizi kugira ngo ahure n'abunganizi babashe kugira ngo Kristo abakoresha abasane imitima kubera ko abantu muri iki gihe twahuye n'ibikomere bitandukanye byanze bikunze wumva ko harimo igisubizo kiri mu nguni zose yaba ari mu nguni y'ibyerekeye Imana yewe n'inguni y'ibyerekeye sosiyete hano hanze igihugu cy'u Rwanda gifite amateka atwemerera ko hari umubare munini ufite ibyawushegeshe rero abantu mwatekereje iyi groupe ifite iyi titre yo ivuga ngo isanamitima Imana ibaho umugisha turawakiriye ibagurira imbago kugira ngo mukomeze gusana byinshi kuko turabizi neza ko hari byinshi byasenyutse haba ari mu nzu z'Imana abakristo hari abakristo benshi bakeneye gusanirwa imitima na Kristo yewe no muri sosiyete hari n'abantu bakeneye kongera kugarurirwa icyizere cy'ubuzima amen kira ivuga butumwa kuramya no guhimbaza imana kuri YouTube channel God Official Yesu ni yamamare turashima imana misa na mitima twagira umugisha kandi ukuba uyu munsi kuri itariki ngira ngo ni itariki ike y'umunani imana yabanye natwe yaraturengeye yaraturinze sikubwa amaboko yacu ahubwo ni kubwa imbaraga z'imana iyo hataba imana ntago tuba twicaye hawe uyu munsi wa none ntago twari kumenyana n'aba babyeyi beza b'imfura ntago twari kumenyana n'aba bandi ariko kubera ko Imana yabanye natwe nibyo bitumye umunsi wa none turahanga hashimwe Kristo rero watubereye ibyiringiro muri mbyino yo mbyaravuga ngo yambereye ibyiringiro hashimwe Kristo watubereye ibyiringiro bityo rero hari abantu batagize aya mahirwe hari abantu batagize amahirwe ariko twe twayagize turashima Imana reka nze kwakira umuyobozi yigira imbere nawe hanyuma atwakire abashyitsi turi kumwe uyu munsi wa none anabasobanurira neza nyirizina isanamitima hari abaryumvishije ariko batari basobanukira rero ngira ngo yatambuka nkamuha sakaza amajwi hanyuma nawe akatuganirira kuri uyu munsi ni karibu murakoze cyane nitwa God Official ndabiza abantu benshi ntago bari bumvona ariko turashaka kubona ndi ku buhanga bw'ibyuma oya ntacyo turikwikira mwarimu waje ngo mbese ngo isanamitima ni iki hanyuma ni nge God Official no hakazaho n'icyo bita isanamitima muri God Official yego yes mwari mwumbaje ikibazo cyiza kivuga ngo mbese isanamitima ni iki kuki isanamitima ryaje ryagenze gute n'icyumviro nagize igihe kinini kandi kirekire ariko mu by'ukuri ntabwo biba bigoye kugira ngo ufate umwanzuro kuvuga ngo ngiye gufata itsinda rimwe ndihuze n'irindi ntabwo ari ibintu byorohera buri umwe wese sinzi nimba muri kundeba neza ariko ndizera murimo murandebaho mpagaze hano
keretse nda bari kutwumvira kuri za televiziyo no mahanga hirya no hino niyo bashobora ko yenda batari kundeba ariko mbere ya byose nabanza ngashimira Imana nkavuga ati Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ndayishimira kubw'ineza n'urukundo rwayo yakomeje kundindisha kugeza amagenga nganyironye umeka kwari kugira ngo iryo sana mitima nyine riboneke ribeho rivuke mwana ravuka gakura bakagira akagenda gashye siko bimeze isana mitima ni iki rero ubundi gusana ubwaryo ni ijambo risobanura gusana ikintu cyangiritse cyangwa se cyamenetse cyangwa se kidashoboye kongera gusubirana yes ariko umuntu ubwe ashobora gufata icyo kintu kongera akagisana kikagenda neza yego ni tuvuga gusana ikintu cyangiritse cyangwa se ibintu byangiritse abantu bashaka kumva inzugi cyangwa se ibindi bikoresho runaka cyangwa se ibindi bintu runaka ahubwo twebwe twaje gusana imitima y'abana b'abantu bose bari mu isi ubasha kumva ikinyarwanda utumva ikinyarwanda ni tuzagerageza buryo kidushyiraho n'icyongereza dufite Bamunezero Jasiri ashobora kuzafata umwanya akaza akaba translatinga bikagenda neza dufite nk'abanyeshuri muri kumubona aho ngaho avuga ati nanjye ndahari neza cyane ndemye kandi ndatunganye rero ni Munezero Jasiri numuhanga sibyo harimo nabandi benshi bize anako dufite abantu benshi cyane mwisa na mitima mwige muri kutwitegereza muri hirya na hino ke dusana rero imitima n'ubwo twaryise ngo nisa na mitima dusana imitima yangiritse ya mitima yihebye ya mitima idashobora gusubirana ya mitima ifite ibibazo ya mitima iri mu kaga mu gahinda gakomeye nicyo ngicyo isana mitima rivuze yego aho turi kugendana mwisa na mitima rero tukagiramo abantu yego presenta amazina yabo muri hangana wo ndajya mvuga arajya azamura ikiganza cyangwa se bamumpere mikoro kuri ku buhanga bwo gusesengura cyangwa se umusesenguzi wacu uyoboye gahunda uyu munsi wa none reka mpere kuri uwo bita mutima ukunda hari ijambo akunda gukoresha ngo nibinarimba tuzayisudira mumumpere mikoro agira icyo atubwiraho gatoya hanyuma dukomeze umwanya ni wowe mutima ukunda murakoze Yesu nashimwe kandi niyamamare nitwa mutima ukunda Janine harimo abanzi wenda harimo n'abatari banzi rero nitwa mama w'isanamitima bamwe ntago bari babize ariko ni izina rindi nongerewe rero isanamitima kuri God official twagiriwe ubuntu natwe kwisangamo ntago ari bose babigiriramo amahirwe ariko mu isanamitima hari akantu njya nkonesha ngo tuzayisana niba ngombwa tunayisudire abantu ntibasobanukirwe ibyo ari byo kuko tumenyereye ko abantu basudira nyine ibintu by'ibyuma ariko hari umuntu ukomere ku mutima we ugasenyuka ku rwego ruri hejuru cyane icyo gihe ukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo ube wabasha kumusana kugira ngo wabasha kumwunga kugira ngo nawe asubire ku murongo nk'uw'abandi bariho ave mu gahinda kenshi ave mu mubabaro ave mu kwiheba kuko iyo wihebye cyane bishobora kuvamo ikintu gikomeye ukiyahura kajya ubuyobyabwenge niyo mpamvu ngunda gukoresha ijambo ngo aho bizaba ngombwa tuzanayisudira tuzakoresha imbaraga zose zishoboka kandi abantu bari mu isanamitima barabizi n'abataraza ndizera ko bazaza kubera ko abantu twese hari ibyadukomerekeje hari ibyatumye dusenyuka mu mafamiye mu miryango muri sosiyete zisanzwe buri wese abagendana ibikomere buri wese afite ikintu cyamusenye rero niyo mpamvu navuze ngo nibiba ngombwa tuzanayisudira kuko hari abantu bakomeretse ku rwego ruri hejuru juro shobora kumubona muhanda atoragura amashaju kagira ngo yenda baramuroze kandi nta n'uburozi bitewe n'ubuzima yanyuzemo bitewe n'ibintu byamusenye niyo mpamvu rero nkoresha iryo zabo nkavuga ngo niba ngombwa tuzanayisudira hatari babizi nako kantu niba nshaka gusobanura ko tuzakoresha imbaraga zose kuko natwe hari aho twavuye hari ibyo twabonye natwe byongeye bikiyubaka byari byarasenyutse kandi iyo ukiri muri ako gahinda warasenyutse nta n'ubwo iterambere warigeraho ngangoko rero arakoze cyane mumpera amashyi menshi cyane reka dukomeze kuwo bita Kazungu ni nyina w'abagunga Gloria ariko tumumenyereye ku izina Kazungu nyirakazungu mumpere mikoro nawe twayishyikije nyirakazungu mikorofone Yesu nashimwe kandi ahabwe icyubahiro Yesu n'uwacu isanamitima rero twagiyeyo turushye twagiyeyo dufite ibituremereye twaciye muri byinshi bidusenya umutima inshuti ziradusenya ukagenda wowe umutima wawe warasenyutse twaje rero kubona aho dushobora kongera imitima yacu tukayubakira kubera ko wajya ureba umuntu mu nzira ukabona nta kibazo ni muzima ariko muri we yarasenyutse mu mutima ndetse no mu bwonko ugasanga hari ukuntu byari bigiye kugenda buriya abantu bashobora kubona umuntu mu nzira akagira ngo ni muzima kandi habura akantu gatoya kugira ngo wenda abe yanakuramo avuduka dushima Imana rero ko yabanye natwe ikaturengera imitima yacu tukongera tukayisana hari benshi rero bakeneye gusanwa imitima inshuti ya
ya kugukunda nyuma ikagusenya umutima akagusenya kandi batazi ko yagusenya imitima rero yasenyutse n'ukuri hari benshi bafite imitima yasenyutse hari benshi bakeneye kongera bakiyubaka imitima yabo ikongera ikiyuba tukayubaka neza bazaze kwisana mitima baze baruhuke ngayo rero ati bose bazaze kwisana mitima nyine bongere baruhuke kandi bumve baguwe neza akaba ari shangazi w'iki wisana mitima hari mama wisana mitima hari na shangazi wisana mitima turazi tuzi dukomezeho gatoya hanyuma mikoro uyimpere inyuma ya gatoya bamwita nitwa dusingiza umuremyi Evariste nkunda kumwita pasteur ariko nakabyiniriro mutaza ngango ko rero komerezaho nitwa nsingiza umuremyi Evariste ibisanzwe mu rugo ni mu ruhango niho mbitse imyenda nkunda gusenga jambo ngisana mitima ni ugusana ibyangiritse ni ugusana iby'umwanzi yasenye Kristo akaza akabisana ubu rero azasane imitima y'ababyeyi nicyo nabifuriza azasane imitima y'abagabo azasane imitima y'abakobwa azasane imitima haleluya azasane imitima asane imitima y'abantu bose bari hano hantu asane imitima n'abari kutwumva bari hanze y'igihugu azabasane imitima hari ibyagusenya umutima ariko Uwiteka azabisane ndagira ngo nkubwire ngo bize kumenyekana ko isanamitima yakugezeho Uwiteka aze kukurengera tuvuge ngo amena haleluya rero Uwiteka tugirire neza Uwiteka dutabare ndabakunda cyane uwo ni Pastor Evariste murakoze cyane ko rero ati ni Pastor Evariste ni izina rye n'agasirino ni tujya twita byo muri entertainment muri social media cyangwa muri multimedia n'agasirino reka dusabe Davide nanone yongere aduhere mike ayiduhere Godrive yes mpite benshi umwe akagira imana ayiduhere bita Godrive yes turi ku isanamitima turi kuri God official nawe abasobanura uko yageze mu isanamitima icyamufashije n'uko byagenze isanamitima hashize igihe kinini narimba kumbuye amen none nshimiye imana ko nongeye kubabona amazina yanjye nitwa Godrive muka mwiza abanaturutse mu ruhango ururembo nyabisindu paruwase ya ruhango itorero rya Pentekote abandi umukobwa kandi ushimira Imana ibirenze iby'Abanyarwanda ibirenze iby'abari hanze ibirenze iby'ababyeyi ibirenze iby'abasore ibirenze iby'abakobwa ibirenze ibyo mbifurije Imana ibampere umugisha nganguko rero ndizera ko amasitras turaza kuyakomera icyarimwe ariko mu myihangano ariko ukuntu nyine kaba gatambutsemo niba ngo tutaza gutinda hanyuma ku ruhande hirya Davide ndamusaba ampere uwo bita hirya umuntu wambaye ibintu by'umweru cyane araza kwivuga n'umuntu mukuru namubonye yambaye ibintu by'umweru tubabyita umweru ariko nyirango nemuza kureba neza murasanga yiteye agasharupe hanyuma nawe natubwire kwisanamitima Haleluya. Sema haleluya. Imana ishimwe cyane. Nongeye kunezerwa cyane. Nongeye gushima Imana ko Imana itugiriye icyizere nk'abantu tugize isanamitima. Birashoboka ko ushobora kuba uri kudutega amatwi cyangwa se uri kutwumva. Kavuga ati mbese twebwe byagenda bite kugira ngo tugere ku isanamitima. Imana ishimwe. Amen. Rero njyewe amazina yanjye nitwa Mukanziga Center. Ndi umukristo mu ruhango mu buzima busanzwe. Ndi umuvugabutumwa. Imana ishimwe. Isanamitima ni umuntu wese ushobora kuba hari ibyamwangije akaba ashaka kugira ngo Kristo amusane akaba ashaka kugira ngo akeneye abunganizi kugira ngo ahure n'abunganizi babashe kugira ngo Kristo abakoresha abasane imitima kubera ko abantu muri iki gihe twabonye ibikomere bitandukanye ushobora guhura n'ibikomere byo mu miryango ugahura n'ibikomere byo muri famiye ugahura n'ibikomere by'abaturanyi ariko ukaba ukeneye imbaraga za kukuraho
aho ngaho muri icyo gikomere. Iyo mpamvu natwe twakubwira ngo komera ahantu uri kandi ufatanye natwe kugira ngo icyo gika uhagazemo Kristo aze akigukuremo. Kubera ko iyi si yacu ni igihe kigoranye kandi ni igihe kiruhije, iyo mpamvu natwe twakwifuriza kugira ngo wowe uduteze amatwi ngo se udukurikiye uko tungana kugira ngo nawe Kristo agukomereze amaboko uze wifatanye natwe mu isanamitima kugira ngo bya bindi byose Satani yakunyaze, bya bindi byose Satani yangije mu buzima bwawe kugira ngo wongere umutima wawe usubire mu gitereko. Imana ibahe umugisha. Reka dusabe David yongere atambuka tere intambwe igire hino gatoya aduhere uwo bita Munezero Jasiri, umusore mwiza cyane. Mumpere mike nawe yes agire uko adusobanura ku isanamitima uko yahageze no kuyinjiyemo. Haleluya, amena. Imana ishimwe. Nanjye nkuko bivuze amazina ni Munezero Jasiri. Isanamitima magambo make ngo ndivuge byinshi babivuze no gusubiza ubuzima wari wabutakaje mu buryo bwa ari bwo bwose, yaba ubw'umwuka, bw'umutima, bw'umubiri ndetse n'ahandi hose muri rusange. Murakoze. Reka mbashimire mbifurize imigisha mu byukuri. Murakoze cyane. Abariho n'abantu babanje kuza mbere mu isanamitima mbere y'abandi bose mu kurebesha amaso. Ubwo ngiye gusaba n'uwo bita David nawe nawe aze adusobanurire byibuze ko yinjiye mu isanamitima, hanyuma ngira ikindi kintu mvugaho ku isanamitima tuze tugana ku musozo wa gatoya. David, yes, wankundira kwigira imbere. Murakoze cyane kandi rwose ya Imana ibareze umugisha. Isanamitima ihagara hari imbere ho gatoya tukurebe, igira imbere ho gatoya impande ya tuzayisudira ya mutima ukunda. Kwagiye. Imana ishimwe. Isanamitima ndimo bantu bayisa, ndimo bantu basanywa umutima, ariko kananjye ndahindukira nsana abandi mitima. Amen. Ntago nsanisha imbaraga zindi z'amaboko, ahubwo nsanisha imitima mu buryo bwa Bibiliya, kuko nanjye umutima wanjye kugira ngo usanwe wasanwe n'ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Ubu ni uburyo bwo kwamamaza impande n'impande utabonye uko abonana n'abamusana yakurikirana isanamitima kuri God Official. Rero mbere na mbere Imana kandi nkomeza gushimira abantu bakomeje gusana imitima abandi bantu. Izi ni ingorano muzabona. Murakoze. Impamvu isanamitima ryabayeho, mu isanamitima rero tungukira ibintu byinshi. Iki ni iki? Harimo ijambo ry'Imana rishya mbere kihutirwa. Ikindi cya kabiri nuko muri inguma z'abakomeretse. Yego, turi kujyana ko muri inguma z'abagenze gute z'abakomeretse badafite icyizere, badagifite icyizere cyo kubuzima bwabo buzongera kugira kongera kugaruka. Hari igihe umuntu yatakaza icyizere akumva ko nta kintu cyakongera kugira gute kumugarura, ugatakaza ibyiringiro by'ubuzima. Ariko iyo wumvishije umuntu Kristo yasanye umutima, bituma nawe wongera kugirirwa amahirwe ukagaruka mu bandi bantu mu buzima, mu isi y'abazima, bumva ko nawe uri umunyamugisha, uri umunyamumaro. Ngira ngo nicyo isanamitima ryakwiye kuba rigize gute rishingiye. Hanyuma rero isanamitima nanone tukagira mu kindi cyiciro kirebana no kuzamura impano, yaba kubazi kuririmba cyangwa se kubazi kubwiriza. Iyo uzamutse mu isanamitima hakaboneka umukiri ugukeneye, ndavuga abandi bakoresha ama YouTube cyane ku ruhande, icyo gihe aratwandikira, haba hariho nimero y'isanamitima. Rero iyo ushimye umwe muri bo, yaba abatanga ubuhamya aho waba uri hose, ukavuga ati uyu muntu ndamukeneye, wowe uratwandikira kuri iyo nimero 0786 12 18 443, ubundi ukaduhamaga cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri ya mpano washimye, kuvuga ati nimba nkeneye David, nimba nkeneye tuzayisudira mutima ukunda, nimba nkeneye Kazungu, nimba nkeneye Evariste, nimba nkeneye uriya amazini, nimba nkeneye Godlive, cyangwa se nimba nkeneye Munezero Jasiri mu mpano ye afite, mu bushobozi bwiwe afite, watubwira uti twebwe muduhe turamukeneye. Si ibyo gusa, harimo n'abafite impano zo mu buzima busanzwe, bakina filimi mu buzima busanzwe. Kuri God Official hacaho ikiganiro cyo gusana imitima n'ibiganiro by'iyobokamana, kuririmba, kuramya no guhimbaza iki Imana. Ubundi ni konti nayikoze mu buryo bwo guhimbaza Imana. Yes. Ni icyo ngicyo konti ibereyeho. Ariko muri kwa guhimbaza Imana ngo kwizera kutagira imirimo kuba kugenze gute, kuba gupfuye. Hano tuba turi kumwe n'abakozi b'Imana benshi, abahanura benshi, amacaci cyangwa se amatorero akeneye kuba ati nkeneye umukozi w'Imana runaka, wajya utubwira. David arahari, izina rye rikunda kunshika di Yasenta nawe arahari, Evariste nawe arahari, abo bose ni abantu bamenyereye kubwiriza. Nagada arahari. Okay. Nibisanzwe mwaduhamagaye kuvuga ati turabatumiye ku itorero runaka, twebwe twakaza, hanyuma tukabagezaho ibyigisho, kuko twa dufite byinshi, dufite ibintu byo kuvuga byinshi, kandi tukiri mu isi ngo dufashe igihe iki nta gutuza. Twebwe tugomba gukora mpaka kugeza icyifuzo cyacu kigeze
tukigezeho muri makera nibyo ngibyo isanamitima rikuyemo ibintu ingingo zigera muri zingahe ingingo eshatu nongere nzisubiremo ingingo ya mbere harimo gusenga turi kujyana ingingo ya kabiri harimo gusana imitima yangiritse yego yes. ikongera ikagira indi mibereho mishya ingingo ya gatatu harimo kuzamura impano turi kujyana iyo ni ingingo ya gatatu muri izo mpano rero ushoboye kuririmba urazo katunyuraho umuntu tukamuguha tubwira igihe muzakorana kuko hano ni nko mu rugo icyo gihe cyarangira kongera akagaruka mu rugo cyangwa se agakomeza ubuzima busanzwe bitewe n'uko agize ute abyifuza murano ko twahaye abantu bagera muri bangahe mikoro ariko hari n'abandi bakicaye hari abashyitsi dufite kuri munsi wa none kwagira ubuntu guterana nabo n'umundire nabo bahaguruke tubahe mikoro ahaguruka umwe umwe haleluya amazina ni Twizerimana Delphine kandi umunsi nagiriwe ubuntu n'Imana tubonana n'isanamitima kandi ntagaruko ibyasenyutse byabura tuba dufite byinshi tuba dufite ibikomere byinshi turi muri isi n'ibyabura ariko shimye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko hari ibyo yasana arakoze cyane amashyi menshi cyane ashime imana ko hari byo yasanye turamwakire mwisa na mitima yes imana ishimwe reka dukomereze ku mubyeyi hinho gatoya haleluya amena nagize umugisha wo guhora ni groupe bita isanamitima iyo wumvise iri zina byanze bikunze wumva ko harimo igisubizo kiri mu nguni zose yaba ari mu nguni ibyerekeye imana yewe n'inguni ibyerekeye sosiyete hano hanze igihugu cy'u Rwanda gifite amateka atwemerera ko hari umubare munini ufite ibyawushegeshe rero abantu mwatekereje igroupe ifite iyi titre yo ivuga ngo isanamitima imana ibaho umugisha turawakiriye ibagurira imbago kugira ngo mukomeze gusana byinshi kuko turabizi neza ko hari byinshi byasenyutse haba arimo mu nzu z'Imana abakristo hari abakristo benshi bakeneye gusanirwa imitima na Kristo yewe no muri sosiyete hari n'abantu bakeneye kongera kugarurirwa icyizere cy'ubuzima amena Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi ikomeze kubagura no kubakoresha mu izina rya Yesu Imana ishimwe cyane amashimwe ishimwe kabyarabwe vuza amagambo akomeye cyane uyu mubyeyi arimo ubwenge yes reka dukomeze hino David Nkundire amere umukobwa mwiza cyane wicaye hano hino iyo mubyeyi hanyuma nawe agire uko atubwira nuko yabibonye ni karibu haleluya amena amina mazina yanjye ni Mutuyimana Claudette nkaba narakunze isanamitima narayikunze cyane numva nakomezanya namwe mufite izina ryanyu ryandemye umutima ko isanamutima rirasana koko rirahumuriza niho umuntu abonera ubuhungiro niho umuntu yigira byinshi niho umuntu umwana waba warababaye wese niho basanira nyine urumva ni isanamutima ibisigaye rero Imana iduhane murakoze cyane amashyi menshi twongeye twakira aba bantu ku isanamiti Imana ishimwe cyane reka anyuzeho isomo rito hanyuma ngira ikindi kintu mvugaho gatoya kuko mbona yamaze kuritegura ariko twemere ibyibuze wigire hino uze wicare hafi ahangaha kugira ngo tubashe kukumva no kugukurikirana isomo ry'umunsi rebana n'isanamitima we tambuka nta kibazo turakomeza uri umu sportif Imana ishimwe isanamitima Imana ihabwa icyubahiro bw'imirimo n'ibitangaza ikora abantu bose arabo turi kumwe babyeyi abakobwa abaririmbyi abacuranzi tubana nabo mu buzima bwa buri munsi bw'isanamitima ndetse n'abandi bashyitsi rero ndumva naho ikaze abo bashyitsi n'abahikaze mu ijambo ry'Imana nkuko nakunze kubabwira dusane imitima twifashishije ijambo ry'Imana nawe tugiye gusoma Bibiliya twumve ikivuga turasoma Zaburi ya 65 turasoma umurongo waho wa 5 ndumva ariho nyine twasoma hanyuma buri muntu wese yumva ijambo rimusana umutima warasenyutse Yesu ni wenyine kugusana umutima ntago amafaranga yagusana umutima ntago ubushobozi ntago titire uriho ntago yagusana umutima ahubwo Kristo ni ubasha gusana umutima aravuga ngo kirebe aravuga ngo hahirwe umuntu utoranya
ukamwegereza kugira ngo agume mu bikari byawe. Yesu ashimwe. Tuzahazwa n'ibyiza byo mu nzu yawe, ibyiza byahera ho mu rusengero rwawe. Imana ishimwe. Amen. Ugira ngo simbakiriye se? Ugira simbakirije iryo jambo se? Imana ishimwe cyane. Hahirwa, hahirwa, hahirwa umuntu utoranye. Iyi Imana yagutoranyije igusanira umutima wasenyutse. Mama, ni Imana isana umutima. Ibyo ibyo umuntu wundi atakora, ibyo abavandimwe batakora. Anjye nkunda kuvuga ngo abaganga barasana, ariko ntago basana umutima wakomerekejwe n'ibibazo. Bakora icyo bakuganiriza, bakukuganiriza, ariko ntibasana ngo bagere ku rwego Kristo yasanamo. Rero Imana ibahereza umugisha. Hahirwa umuntu Uwiteka atoranya. Imana yagutoranyije muri uyu munsi kugira nawe usanwe umutima wifatanye n'abari kwisana mitima. Hari abantu bagiye babona umugisha, bagiye babona ineza y'Imana. Rero Imana ibahereza umugisha. Murakoze cyane, murakoze cyane. David mumpera mashyi menshi n'impundu nyinshi. Nganguko rero uyu munsi twari twateguye iki bita celebration irebana n'igihe tumaze mu isanamitima ryo gusoza umwaka 2024 akangahe na kane tukiri ku isanamitima ho gatoya. Yes. Sibyo gusa, ahubwo twigisha n'abantu gukora bakigira. Ntabwo uzasana umutima w'umuntu utamwigishije icyo gukora. Cyo gukora sibyo? Yeah. Haba harimo n'abagomba kwiga imyuka. Waguha imashini ntiwadoda, siko bimeze? Ubwo nibiri kuza mama w'isanamitima ntago wabasha gutera ikirepe ku ipataro yacitse? Ubuse ntiwadodiriba ya ryiza alimentation? Ntiwabikora alimentation? Alimentation wabikora? Nyirasenge w'isanamitima, wabura ikindi kintu wadukora runaka? Yego. Goderiva abonye agafaranga yabura no kujya gucuruza imyenda. Mu isanamitima rero twigishamo no kugira ute no gukora, kwihangira imirimo. Kwihangira imirimo sibyo? Twigishamo no kwihangira imirimo. Abantu batumva ngo batunzwe no kuririmba gusa, tivuga gutyo, no kubwiriza, no gute? Oya, turakora sibyo? Twebwe turakora. Waje mu isanamitima akahakirira, ahagirira ubuntu n'umugisha. Yego. Nguko uko isanamitima tumeze. Hari abataje rero. Yes. Tugiramo n'abacuranzi, aba producer. Yego. Holman ntiyabonetse. Victoire yes ntiyabonetse. Hari n'abandi yeah. Hari na Ania ari ku ishuri. Imana imuhereze umugisha disi. Imana imuhereze ubwenge. Hakaza na Gasaro Siska. Yego. Nawe ari ku ishuri. Hakaza n'undi uri i Kigali ni Vanessa. Yego. Abo bose nabo dufite mu isanamitima. Kandi ku isanamitima kuri God Official hagiye haca abantu benshi, hagiye hazamuka abantu benshi batandukanye. Nguko ikiganiro cy'umunsi wa none cyangwa se iyo twagombye kubagezaho kuri uyu munsi wa none nuko byari bimeze. Nango mpiniye mu nkundire nze nsubize David umwanya hanyuma aze adusoreze. Ukeneye ubundi busobanuro waduhamagara kuri 0786211443 na Rigadi Official. Dusubire ubutaha. Imana ishimwe cyane. Nawe tumushimire umuyobozi God Official. Dukomere Imana amashimwe cyane kubwe. Yes. Imana ishimwe rero. Yadushoboje kandi ikaduha kongera kuba turi kumwe uyu munsi wa none. Nibyigiciro, nibyigikundiro. Aya mahirwe wayakura he? Ni mwisanamitima. Ubuzima bwiza wabuvana he? Ni mwisanamitima. Kumva utuje unezerewe ushima Imana wabikura he? Ni mwisanamitima. Amahoro wabuze ahantu hanze mu byo wirukankamo wayakura he? Ni mwisanamitima. Egera isanamitima. Nubona umuntu arushye aremerewe ukabona ntacyo kumuhumuriza, nawe kumutabara afite, gana muganishe, muteze intambwe, yegere isanamitima. Aha niho turuhukira. Dufite ababyeyi benshi bagiye baruhuka imitima yabo kubw'isanamitima. Dufite abapapa benshi bagiye baruhuka imitwaro kubw'isanamitima. Dufite abakobwa, abana bacu bagiye baruhuka kubw'isanamitima. Yesu akomeze abashyigikire, abahereze umugisha, abambike imbaraga kubw'ubuntu n'ububasha n'ubushobozi Kristo atanga. Akomeze kubakomereza imitima yanyu. Iby'abasenyi nibatera ubwoba, ahubwo Kristo aje kongera kubasana. Imana ibaheze umugisha. Ndabakunda. Imana ibaheze umugisha. Iyindi gahunda nayo irakomeje yo guselebura, dusangira
sangira nabyo biba biriho izindi gahunda tuzajya dukomeza tugenda tuzikurikirana uko bikwiriye ariko nsoza uvuge ngo yemwe bashitsi ntago mukira bashitsa bwo kwisana mitima muba mwakabaye umwe natwe tugakomezanya kuko Kristo nicyo aduhamagariye mu kinyejana nk'iki mu bihe nk'ibi ngibi nawe ugenda usana umutima nk'abandi Imana ibahereza umugisha ndabakunda ndabifuza umugisha w'Imana amahoro n'imigisha biva muri Kristo Yesu bikomeze babeho uhereye none ukageza iminsi y'ubuzima bwanyu bwose Imana ibahereza umugisha Amen. Amen. Amen.